My God. Nta n'isoni mugira. Nyine Gasaro, gasa n'izindi. Ngo wiki? Ngo Gasaro? Ariko ye, umva, banza uhagarara nyine ubwire neza icyo ushaka. Akuse bazi waretse nkakareba kuri ayo mataye. Ureba si ibireba cyangwa wasaze, hari icyo nagozemo. Akabahungu b'iki gihe ubundi musigaye mugira umuco cyangwa mwarasaze? Ndamukunda. Ah, ni igiti. Hamagare mbe nimba hari. Aro. Bimeze bite ko wabuze? Sawa, hajya ngo wenda kuza inahangaha. Umva rero, hari akantu mfite ko rwose uzamfashamo. None ndagira ngo nkumbuye ubugari bw'aho ngaho pe, nkumbuye ubugari bw'iwanyu, ubyumve, nkumbuye ubugari bw'iwanyu. None ndagira ngo ejo bundi nuza uzanzanire wenda nk'akarobo k'ubugari, uzanire rwose na voka imwe. Uzaba ukoze rwose. Sawa sanare. Natera ko wicaye mu nzu. Sawa. Nanjye se nkwiyumva iruhande? Nta kibazo, nta kibazo. Buretse. None se ubwo rero kakana kawe narakabonye ejo bundi. Yewe tata we! Kari keza. Ariko ahubwo njya nibaza uburyo uri ikiremba utajya uteretse. Ese ubundi reka maze ubundi wabona. Uri ikiremba pe. Njye ni ukuri kw'Imana, njye ni uko tutamubonye kano kanya, njye nahita nkwereka ibikorwa byanjye. Sha, uri ikigobogobo, akumira ni umusazi w'umuzungu. Ibyo nakubonye ubu nta wundi musore nari nabonye umeze Ah, nkawe. reka nze nkwereke, turamutse tumubonye njye nshobora kukwereka buryo kigenzi gutereta. Buretse, yarambwiye ko agiye gucana mu kanya, buretse. Aha kadutegereze turebe. Ebe nibereye chat na ibyasinze. Ariko se ubundi wowe wanyeretse uwawe n'ubundi ko Oya. ko Dore nguriya. Dore Yereka manze nikuraga ko tugiye. Ngaho motera tunyemeze. Gasaro, gasaro. Nta n'isoni mugira. Nyine Gasaro, gasa n'izindi. Ngo wiki? Ngo Gasaro? Ariko ye, umva, banza uhagarara nyine ubwire neza icyo ushaka. Akuse bazi waretse nkakareba kuri ayo mataye. Ureba si ibireba cyangwa wasaze, hari icyo nagozemo. Akabahungu b'iki gihe ubundi musigaye mugira umuco cyangwa mwarasaze? Ndamukunda. Ah, ni igiti. Yewe, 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 mbega ikigo kiwe, yewe, yewe, igicucu, yoyo, oyo, uri ikigobogobo, uri ikigobogobo. Ariko nta kundi, bibaho, barakwanga, ejo ugakunda undi. Njyewe ubundi chéri wanjye, noneho chéri wanjye waranyemera fo, iyo mugeze ahita apfukamira ngo ngwino umobere, ngwino umobere, nawe aragutera iki, aragutera, yewe nta by'urukundo rwawe. Njye mwawe nanjye ndeba ibintu bajya kugukorera. Dore uwanjye, dore uwanjye, mwemeze, mwemeze, mwemeze uwanjye we neza nakore kano gakote kawe maze ubone. Ah, chéri wanjye, ituze mwana, urajyamo. Ariko ubu ngubu by'ubu ngubu byabaye ikintu imbere wawe. Ese ndakuzi? Yewe chéri wanjye, basi mama yigu yanjye. Ese ubundi urambwira, wajya ureka kugenda ukurikira abo ubonye bose ngo ni chéri wawe. Njyewe Uragira ngo uri kubona ni uragira ngo chéri wawe, uragira ngo mbare ntabwo amatwi ko usa imbere. Se wamubare basi, kubera basi batamura nabi. Hari imbabazi zitari icyo nakugira. Batamvuna nabi rwose. Hari icyo kubera wagize? Ariko urabizi. Ah, ndakwiyamye gukoraho. Basi Ntabwo nsa wambabarira. nkawe, uri kumva? Basi wambabarira, wambabarira. Winsaba n'imbabazi. Nanjye turanye. Ntabwo nabyemera ko wanyanga. Ntabwo wanyanga, ntabwo wanyanga. Mugahimba kandi katarabona.